Ubukwe bwa Nasira buranshimishije cyane kubera ko ku ruhare rw'abana b'abantu wabonaga bikomeye, ariko ku Mana byari byoroshye. Ngewe nshimishijwe nuko umunsi w'ubukwe bwa Nasira ugeze. Abantu nabwira ibyo rero bo babireba nk'abana b'abantu, ntabwo umusore yasaze, yakunze umukobwa nk'uko n'abandi bagira urukundo. Ubwo rero abavuga yuko umusore yasaze, ntabwo yasaze, ni muzima, we yarakunze, Imana irabahuza. Nababwira ko gukunda ari amahitamo y'umuntu, bazajya bakunda nta kintu bashingiyeho, namba ni urwo rukundo rwagira umumaro. Bagomba guhagarara ku kuri kwabo ntibashingiye ku kuri kw'abandi. Genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo, urugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Meze kugubwa neza abantu bose bari mu bice bitandukanye, abakurikira ibiganiro by'Urugendo Online TV. Nkuko nakomeje kubibabwira, nababwira ngo ubu bukwe twatangiranye n'abageni mu gitondo tubaganiriza mu rugo, ariko nanone ubu mu mwanya baganiraga ari umugore n'umugabo, ariko mu buryo nyine ntago bari bakarahiriye imbere y'amategeko. Umaze kumwegukana nk'umugore yawe imbere y'amategeko, urumva umeze ute? Ndumva nishimye bidasanzwe. Jarike, nta muntu wo mu muryango wawe waje hano? Nawe bitewe nuko batari banshyigikiye. Okay, nagize ngo wenda nyuma kiriya gihe turi kuvugana nkabaga ntubu wenda baraza kuza, ariko nimba bataje nizere ko Imana yonyine irahari kandi wayibonye. Imana irahari izadushyigikira nta kibazo. Yego. Mwabuja, umeze ute? Sawa. Urishimye? Ndishimye cyane. Ibintu uri kubona ko biri mu buryo bimeze neza? Yes, abirimo kabisa. Yes, abirimo. Yego. Wabwira icyo abantu badukurikiye bari kureba iki kiganiro? Gukundana ni byiza. Gukundana ni byiza kandi bikarushaho Imana ibirimo. Dukomeze ariko kugira ngo tujye mu rugo tuze no kuba tumeze neza, tuze no kuba tujye kurya, kunywa, tunakire abantu. Tunakire n'abantu. Okay. Reka mbashimire babwire ngo congratulation, Imana ibashyigikire n'ibisigaye ibikore neza. Namwe murakoze cyane. Yego. Murakoze, turacyari Urugendo Online TV kuri benshi bagiye baherekeza ubukwe bw'aba bana. Rero hano turi kumwe n'umubyeyi. Amazina ni nde? Amazina nitwa Mukanshimiyimana Vestine, nkaba nitashye buno bukwe bwa Nasira. Muri bariya bo uwo muziranye cyane ni nde? Ni Nasira. Nasira, yego. Abantu benshi baba yatubwiye amateka ye kubwo twahoze tuganira. Kuri iki gikorwa cy'uyu munsi, ubu bukwe bwe ubufasha ute? Ubukwe bwa Nasira buranshimishije cyane kubera ko ku ruhare rw'abana b'abantu wabonaga bikomeye, ariko ku Mana byari byoroshye. Ngewe nshimishijwe nuko umunsi w'ubukwe bwa Nasira ugeze, Imana ishimwe cyane. Aho twahoze mu rugo twabonye ababyeyi barira, yari amarira y'ibyishimo, yari amarira ameze gute? Twabonye ababyeyi ubona byabarenze, nawe kandi nkurebye ku maso ndabona ufite ibyishimo byinshi, ni ukubera iki? Ya, urebye ibyishimo by'ababyeyi, kurira kwabo ntago ari umubabaro, byari ibyishimo kubera yuko nawe wabyivugiye bitewe n'amagambo menshi bagiye bavuga kuri Nasira. Bo babonaga ari ibintu bikomeye kuri bo, ariko twe dushimye Imana ko yabikoze kugira ngo yiyubahishe. Ni kenshi muri iki kinyejana abantu bavuga ngo urukundo ntago rubaho. Aba bana bo ni iyihe shusho batanga? Aba bana ishusho batanga ni iy'urukundo, n'ikintu tubasabira ni ukugira ngo urukundo rwabo ruzakomeze, ndetse Imana izakomeze kububakira urugo, ibahe guhuza mu rugo rwabo. Hari abenshi bavuga ngo uriya musore ngo yarasaze, ngo ajyanye umukobwa umeze gutya na gutya, abo ni icyo babwira nabo? Abantu nabwira ibyo rero bo babireba nk'abana b'abantu, ntabwo umusore yasaze, yakunze umukobwa nk'uko n'abandi bagira urukundo. Ubwo rero abavuga yuko umusore yasaze, ntabwo yasaze, ni muzima, we yarakunze, Imana irabahuza. Tukiri kuri aho ngaho, hari abakobwa nabonye bamwe bavukana na Nasira, inshuti ze zahoze zivuga ziti muturebe n'izi nzobe zacu turi bazima, ariko twe dusigaye aho nta mugabo. Ibi bintu birimo Imana? Ibi bintu birimo Imana, natwe niyo mpamvu turi kukubwira ngo Imana yo yabibonaga nk'ibyoroshye mu gihe abana b'abantu babonaga bikomeye. Ababona rero bo ari beza kandi igihe cyabo bakabona ko nabo bakeneye abagabo, ntabwo igihe cyabo kiragera. Iki gihe cyari igihe cya Nasira kubera Imana. Hari benshi ababyeyi bivanga mu rukundo rw'abana, urebe no ku ruhande rw'uyu musore nta mubyeyi uhari kandi bose arabafite. Ni iyihe nama wagira ababyeyi b'iki gihe hamwe no kwivanga mu rukundo rw'abana? Inama nagira ababyeyi b'iki gihe rero, ntabwo bagakwiye kwivanga mu rukundo rw'abana, ahubwo igihe umwana akweretse uwo yakunze ugomba kumushyigikira kuko ntubuze impamvu yamukunze. Murakoze cyane, turacyari kumwe, murakoze kutuganiriza. Namwe murakoze. Aha nk'uko twakomeje kubibakurikiranira rero, twe turacyari Urugendo Online TV, turi hano ku murenge wa Kinyinya. Urumva ubyakira ute kuri uyu munsi? Byakiriye neza, ndishimye cyane. Umutima urumva umeze gute? Ni iki wabwira abantu abagucaga intege, umuryango wawe, inshuti, abavuga bati urukundo rwa nyarwo ntirukibaho? Ni iki wavuga? Nababwira ko urukundo ari mu mutima w'umuntu, ntawe ukundira undi. Benshi bashobora kwibaza bati gute umusore nkawe, hari abakobwa benshi bagushakaga ariko ukanga ugahitamo uwo nguwo, ni iki wababwira? Usubiramo numve gatoya. Abenshi bibaza impamvu wamuhisemo kandi hari abandi bakobwa bagushakaga, ni icyo wababwira? Urukundo rwa nyarwo rujya rutsinda. Nababwira ko gukunda ari amahitamo y'umuntu, bazajya bakunda nta kintu bashingiyeho namba, ni urwo rukundo rwagira umumaro. Mugeni, Karame, umeze gute? Ni sawa. Umutima urumva? Ndishimye cyane. Icyo wabwira ba basore bose, umuryango, amagambo menshi yavuzwe hejuru yayo ni ugushima Imana. Icyo nababwira, bagomba guhagarara ku kuri kwabo ntibashingire ku kuri kw'abandi. Kandi umuntu akubwira amagambo menshi atandukanye, ameza, amabi, ujye wihutira kumva ariko ntiwihutire gusubiza. Turacyabifuriza ubukwe bwiza, n'ubundi turacyarakomeje kubana namwe. Ego, namwe murakoze. Icyerekezo muri mutujya. Genda saba uratsinze, icyo ngukundiye uri umuntu mugabo, urugendo rwiza kandi urugendo ruhire.